Rayon Sport iravugwamo byinshi cyane birebana n'amatora. Ariko umutoza Rayon Sport kandi twavuga no ku mvune, mbabwire ko Semana Mabwe nawe yaravunitse ejo bundi, twarahuye i Rubavu nyuma ya match, yaravunitse ligament ko yambwiye. Yavunitse ligament? Yabwiwe n'ikiza ko ari ligament? Aba yiyumva. Ntabwo aba ariko yiyumva ligament se ko. Ntabwo bamupima. Ntabwo bishoboka. Ligament se ko bakujyana muri scanner, bakagucisha mu cyuma, muganga akakwereka ibyavuye, Nawe yari akakwereka kubikoranya ngo uyu iki munsi byose. ngira ngo- Wavunitse ligament se ugakandagira? Yarantisipye, yaravuze ati byanze bikunze ubu ni ligament. Watekereza ko ari ligament, ariko wagomba kubibona hakiri. Barbara ahubwo yashyizemo ubwenge bwinshi nk'umukinnyi w'umusiniya, yirebera utuntu tw'uduprime na za mission z'Amavubi, aravuga ati ntago bagiye kunsiga, nta nyamuneka simpari. Ese ari mu myitozo se? Azi ubwenge bwinshi. Ejo ko Amavubi yakoze imyitozo. Ashobora no kutayikora. Tujyane muri Murera muri iyi minota Shabyihorere. dusigaranye. Tujyane muri Murera. Ibijyanye n'amatora muri Rayon Sport bimeze gute? Ibijyanye na za mpande wigeze kugarukaho za Sadati na Muvunyi byifashe gute? Kuki uruhande rwa Sadati rutagitanga amafaranga? Duhe ibivugwa by'ingenzi Sadati na mu Mure yakwiriye special team. kumenya mu gihe cy'iminota 5. Inkuru, abareyo muze mwegerane tuganire. Abareyo, ubureyo mubanze mumenye ko buvukanwa. Za APR muzifana mugeze ku isi, ariko Iyo umuntu ndirimbo, iyo avuka ari umureyo. Iyo ndirimbo barayikabiriza cyane. Akabya abareyo barakabyara kora cyane. Ngo izindi bazifana bageze ku isi. Izindi uzifana uri inaha, urareba ukabata umukara n'umweru ngiye, ariko ngo ubure ngo buravukanwa, bagutwita uri umureyo, ukavuka uri umureyo. Murera ibintu byari bimeze neza, ariko sinzi ahantu ibintu byacu bihita bipfira kwe. Ese mureke, ibintu byari bimeze neza, prime zitangwa ku mpande zombi, ibintu bihindutse bite? Ejo bundi hari kwitegurwa iyi match Rayon Sport yatsinze ikipe ya Rutsiro 1-0. Twagiye kubona tubona hagiye kuba ibyo bita, ubwo ni muri za maneko za Bakiseri, bimwe yanyigishije by'uko ngomba kugira nyine ubutasi bufite imbaraga. Icyo bita internal spy. Hari ukuntu naseseye muri groupe abantu bapledgingamo, bitangiramo imisanzu. Noneho ku ruhande rw'abo ku irebero, niko nabise, hariya hari Muvunyi na ba Maître Fredi n'abandi bakapo babaye muri Rayon Sport. Gacinya na ba Bagacinya Tadeyo nyine. na ba Tadeyo na ba Prosperi. Abagabo baritanga, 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 batanga miliyoni 6.5. Ndavuga ni apa nzuri kabisa. Noneho muri ya groupe yindi ya special team iyobowe na Sadati, irimo n'abandi bagabo ba Patrick n'abandi bantu bagiye batandukanye, noneho abantu bagiye kwitanga mbona batanze 600,000. Ndavuga ese abantu ushize match ubanza batanze miliyoni 3 kuri match ya Gasogi, ubu bageze ku 600,000, kandi special team irimo abantu bafite n'amafaranga. Uzi ko special team muri recrutement batanze miliyoni 47, hatashye 31? Ubwo umva abantu batanze miliyoni 31, kuvuga ngo abo bantu batanze 600,000 gusa kuri prime, ikipe yaranatsinze match ya mbere batanze miliyoni 3, ugiraho ikibazo. Icyo nakoze, nashatse kumenya ido nido niki gihari sasa ngo Iki hari kiri munsi y'ibuye. Ego. Wegura isarabwayi, ureba munsi y'isarabwayi. Ehe, ikinyarwanda cyiza cyane. Maze kuryegura rero n'iki nabonyemo? Nasanze ngo abantu bo muri special team baratangiye ikintu cyo kutishimira ko Roger asa n'umuntu ngo wegeranye cyane n'abantu bo kwa Muvunyi na ba Tadeyo, aho bavuga ko ngo ikipe basa n'abamubwira ngo aba bantu baraciwe, leta yabigize kiriya ko abantu batagomba kuba bari muri Rayon Sport, none igihe cyo gutangwa kw'amaprime uri kuba uri kumwe nabo. Warabibonye ko bagacinya bajya gutanga amaprime baba bahari muri local. Ati turajya kubona tukabona mu Nzove mu myitozo tayari bariyo. Warabibonye ko Muvunyi bagiye mu Nzove mu myitozo bategura match ya Gasogi bwa mbere. Bati turimo turabyumva ko ku maradiyo barimo baravuga ko rwose bari hafi cyane ekipe. Ati uko bigaragara aba bantu urasa n'ubiyegereje. Ati twereka noneho tube tugiye ku ruhande, dutegereze leta izaha ibintu umurongo, noneho nibagumana ikipe tumenye umuyobozi ugiyeho. Nibagumana ikipe nyine, ubwo ikipe ikajya mu basaza wazee wa baraza. Ati icyo gihe twe nka special team tuziheza. Ati kandi nibihabwa umurongo, twebwe special team hakajyaho umuyobozi dushyigikiye. Ati ubwo nta kibazo, tuzongera tugaruke dutange prime. Ese ubundi ninde ubivuga ibyo? Ariko Hari uri hejuru ubivuga, umucurabwenge sinavuga ngo runaka? Nta hantu na hamwe nabonye inyandiko y'umuyobozi uri gucengeza ayo matwara. ubivuga. Gusa wabitekereza wenda urebye ko nko muri iyi match ishize, mu by'ukuri sha, urebeye mu birinete binini, mu madarubindi manini. Abayobozi yaba uwavuyeho wa Rayon ndetse n'ukuriye ririya tsinda Sadati, ntabwo batanze amafaranga kuri iyi match ishize. Ntabwo bayatanze muri arasisa kabisa. Ubwo rero ntabwo mvuze ngo barabivuze, ntabwo natinyuka kuvugira umuntu ibintu atavuze, ariko nawe wabyibaza ukavuga ati: "Se kuki batari gutanga amafaranga kandi ikipe babona yuko iri kwitwara gutsinda neza?" Ariko noneho Roje ngo atange iyo version. Rero Ruvuyanga, mwana wa mama, Roje aravuga ati: "Njyewe nta bantu na bamwe nemereye ngo abandi mbaheze. Nihe nahawe kuyobora Rayon Sport muri iki gihe cy'inzibacyuho, kuko Rayon Sport bidahindutse amatora agomba kuba ku itariki 26 z'uku kwezi twatangiye." Kwa 10. Ubwo urumva hafi n'ibyumweru 3 birengaho iminsi mikeya. Rero bakavuga bati, akavuga ati: "Njye mwakamfashije mwese tugategereza ko haza ubuyobozi bushya, noneho mukabona gufata niba mufata impande mukurikije ubuyobozi bwatowe, ariko hatarebwe ngo uru ruhande cyangwa uru nguru nirwo nshyigikiye, kuko njye ntarwo nshyigikiye, zose nzifata nk'aho ari impande zigomba kuzuzanya." Nanjye ni nacyo kintu nasonezaho. Aba Rayon nibunga ubumwe. Fan club ziri gukora akazi keza, zatanze miliyoni 2 ngira ngo kuri iyi match. Iriya match abakinnyi ngo buri mukinnyi yabonye prime y'170,000. 170,000. Buri mukinnyi. Niyo makuru Rero ibintu muri narayemenye. Rayon Sport- Ubwo rero birasaba ko aba Rayon Ibintu muri Rayon Sport bashyire ibintu hamwe biri muri pe. Rayon Sport biroroshye, Axel, ibintu biri muri Rayon Sport biroroshye. Ntabwo byoroshye, byoroshye bite? Kangure ukuntu byoroshye. Birakomeye cyane ahubwo. Ni bibiri aba Rayon bazihitiramo: kujya hamwe bagashyiraho Hari icyo buri uwo muntu wese bahurijeho yakwifuza. bose. Urumva? Yego. Kujya hamwe. Kunga Ibyo ubumwe. yahoze avuga ngo special team, ngo wazee wa baraza, no kujya hamwe bagashyiraho umu Rayon bashaka bakamushyigikira, Bagahuza Rayon Sport ubumwe. yabo igakora. Ubwo buntu bw'ubuzu nabwo ntabwo bukavamo. busobanutse, bukavamo. Icyo ni kimwe. Niba batabishaka, Babyihorera, ikipe isubire ku muhanda. Oya, isubire ku muhanda. None? Ntabwo bizemerwa ko isubira ku muhanda. Niba batabishaka, bazohererezwa ubayobora, ubashyira hamwe. Kandi ni ibintu bagiye bitatsa, bagiye barwanya, bavuga bati twebwe Ibyo rero ikipe batayiha ba nyirayo. Nimumara, aba Rayon, nimumara guhabwa ubayobora, ubashyira ku murongo, mwana kwishyira ku murongo. Sinzi wa mugani urigana ujya uvuga ngo sinzi umva umuriro uvuga ngo uyu ngo bamaze gutsindwa bahita bavuga ngo uyu ngo baramutuzaniye, ngo RGB. Muzabiceceke. Ibintu ni bibiri, njye nivugaga ibyo bintu bibiri. Yagize Bihuze ukwabo. Bihuze bashaka kubayobora. Nibihuze. Ibyo ngibyo leta irabishyigikiye. Banashyizemo imbaraga, ntekereza ko Niba aribwo batabishaka bakomanga rero, neza. leta izabahereza ubashyira ku murongo. Kuko ntabwo ikunda ibintu bitari ku murongo. Erega Rayon, abantu Ni ibintu babisobanukirwe, byoroshye. Ruvuyanga, Rayon ni ikipe ikomeye, Rayon ni ikipe ifite izina, Rayon ni ikipe yo kurebera hafi. Rayon Sport uyikoresheje nabi yateza ibibazo, ariko uyikoresheje neza yatanga ibyishimo ku Banyarwanda ku Kandi rwego njyewe rwo ejo hejuru. bundi nari ndi Niyo mpamvu nagiye mukwiye kuri gushyira Juru hamwe Park. mukaba ikipe imwe. Nagiye kuri Juru Park, naganiriye n'aba Rayon nahasanze, nabo barabizi. Twari turi kumwe. Ibyo bintu barabibwiwe, twari turi kumwe wa mugana. Barabibwiwe. Barabibwiwe. Barababuriye. Barababuriye bagati nta muntu ufite inyungu mu kubayobora. Mwebwe mwishyire hamwe, mwumvikane, Ako bro, uzi mushake komite ibayobora. Niba bibananira, tuzabizamo tubohereze Minisiteri kubayobora. na RGB bajya gusuzuma ikibazo nyuma y'uko Ritadi yari amaze kwegura, bajyanye raporo nabo bafite ubwoba, bavuga bati ikibazo cya Rayon gikomeye kurenza uko tubitekereza. Ariko ikibazo bajyanye ni icy'amafaranga. Ariko uribaza, nubwo tuvuga ngo abasaza, Axel, uribaza kwinjira muri ekipe ikeneye miliyoni 220, ko Rayon Sport igomba kwishyura ibirarane by'imishahara y'abakinnyi by'amezi 2, ni miliyoni 100 hafi na 10, igomba guhita yishyura prime z'abakinnyi zingana hafi na miliyoni I mean, ngo prime recrutement zingana na miliyoni 80, izo ni hafi miliyoni 190, igomba kwishyura abakozi bariya b'aba staff bo muri ofisi ya Rayon Sport, bangabo n'abandi bari mu birarane by'amezi 5, izo ni miliyoni 30, abakozi bose, amafaranga miliyoni 220. Uzi ikintu bari kubara? Ubwo dusoza, bari kuvuga ngo: "Mana ishobora byose, Match ya derby. tubabarire match ya APR na Rayon ibe ku itariki 19 z'ukwa 10, byibura tubone amafaranga, niyo twabona miliyoni 150 twishyure tugabanye." Ibyo birarane. Ariko rero ngo yaratangiye kurobinga iriya match ngo ishobora kuba. Nyine umva ukuntu noneho muri Ferwafa bambwiye mu ibanga rikomeye tujya muri Action College dusoza ruvuya. N'akanyenyeri ngo gashobora kuzatangwa rwose. Amasegonda make. Barimo baravuga gutya, Ferwafa ngo ifite version imeze gutya. Dusoza, Ferwafa ngo irimo iravuga ngo nibiramuka bibaye ko match ya CHAN yacu ya mbere ibera mu Rwanda, match ya Rayon na APR ku itariki 19 izaba. Niba match yacu ibereye mu Rwanda, match ya Ubwo CHAN. tariki 25 ukwezi kwa 10. Preliminary round nyine. Yego, atari ko kuko batarasohora ekipe tuzakina ya Ntabwo CHAN. barabisohora. Ati nibasohora yuko match ya mbere yacu izabera hanze, bisaba ko tujya hanze. Match izasubikwa. Ati icyo gihe ntabwo match yaba, kuko umutoza azahita avuga ati dore harimo iminsi y'urugendo, ni mu abakinnyi hakiri kare kugira ngo banakore urugendo, tunagende muri icyo gihugu, dukoreremo imyitozo, dutegure match ya CHAN. Ubwo bari icyo gusengera, musenge match ya mbere bihura nuko igomba kubera i Kigali. Yego, nubwo dushoje. Nibigenda gutyo, match ya APR izaba ku itariki 19. Ako APR irabishaka, nivuganiye na Richard afande Dushoje. ndetse na Rayon irayishaka. Tuzaba tubikurikira mu minsi iri imbere. Inyange rero.